Hello guys, ngiye kubasuhuza abakozi bacu mukomeje kudukurikirana, nibutsa gukanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona ibiganiro bishyashya. Ikindi nimba umuntu w'umufana wanjye urubye kuzumbwira ngo uransigikiye ntubushobora gukora gashare, ibyo ngibyo ntabwo uri umufana. Kora share ubundi ukomeze ukurikirane ibiganiro. So uyu munsi tugiye gukora show nigisha abakobwa bashaka kumenya kubyina, uburyo bazunguzamo ikibuno, uburyo bamenya gukoresha hano mu nda, kubera ko imbyino yose wabyina utazi gukoresha hano mu nda ntago mbese ndubwo bimeze gute. Hari imbyino za mbere rero umukobwa agomba kubanza kumenya kubyina. Iyo ushaka gutrekinga waba uri hasi waba uri hejuru, niyo tugiye guheraho. So kamindukire urugero ushaka kumenya kubyina kunyonga se, abona ko abagore banyongera abagabo nabyo. Iyo uzi kubyina bene zino style birakorohera cyane, gusa wenda n'undi niba utabizi ntabwo byakunanira, ariko byo aba ari ngombwa. So ikintu cya mbere ugomba kumenya iyo ugiye kubyina, ntabwo uhagarara ngo ubumbe amaguru. Uretse ko unayabumbye uri umuntu ubizi yanabirenze wabikora, ariko nk'umuntu mushya ugiye kwiga, tandukanya amaguru. Then urugero mbere na mbere ubanza kumenya nk'ibya gutya, ugomba kubanza gukoresha mu nda uko nguko. Ikintu rero ukora uhagarara usa nk'utandukanyije amaguru, noneho ukajya umanura. Tuvuge niba ari uruhande urarumanura, ugahita uzamura urwo hirya ukakaraga ukongera. Urabona ko ntabwo ari ibintu bigoye cyane. Hanyuma iyo uri umuntu rero uzi kubyina, usa nk'utandukanyije amaguru, then ukunamamo gakeya ugatangira ugakoresha bene umwana. Ikintu cya mbere maze kumenya gukoresha hano biba byarangiye wamenye kubyina. Iyo amaze kubimenya ushobora kubikoresha, urugero umanuka, urabona ko iyo hamenye ibyo biba byoroshye even no hasi. So ikintu cya mbere kumenya gukoresha aya magufa yahangaha naka byonyine, ukamenya ngo nimba uzanye gutya urasa nk'uwika uzamureka, then nimba ateye umwaka ariko ngira ngo mubibonye ni uko nguko. Hanyuma imaze kubimenya, akandi kaba professionnel, imaze kumenya gukoresha ibi, shaka no kugira ngo no utemeza abantu, tangira gushyiramo n'amebuto. Bene utungutu ukuntu badukora, so nta birenze. Ubundi nk'uko uwajyanye igufa gutya hanyuma ryo ubuzana hano, bigaragara se tuntu twa mbere aba ari ukumenya aka konyine. Iyo ukamenya ko watwara igufa gutya n'ubundi kugira gutya nta birenze. So kandere n'imbere rero kugira ngo mubone neza. Cya mbere kumenya gukoresha nka kera nkiri muto nshaka kumenya gukoresha gutya mu nda, ukuntu bigenzaga ni ukwinyonga. Ugera hano ukajya winyonga wowe uri gukoresha mu nda, apana wowe ubwawe. Even abona ko ntabwo bigoye cyane. Hanyuma iyo umaze kumenya gukoresha utu, ni hahandi wadukoresha ahantu hose ushaka, like
uziye uri nk'umudemu ugiye kubyina cyangwa se ukigira gutya gusa umuntu ahita akeka ko uzi kubyina kandi urabona ko ntabirenze n'undi no gukoresha ya style gutya. Hanyuma iyo ivuyeho kiba gikurikiyeho iyo amaze kumenya kano kantu usigaje kumenya noneho gukubita ikibuno. Style ya mbere kumenya gukubita ikibuno, cyambere bamaze kumenya kuzunguza mu nda biba byoroshye. Iyo amaze kumenya turahera kuri style ya like this. Rero iriya nta birenze n'ugitandukanya amaguru, then kamanura umugongo kongera ukazamura, kamanura kazamura. Oya wowe wibeshya wowe. Yeah, you see? Noneho iyo ugiye kugira ngo uzunguze ikibuno cyonyine apana ibyo kugira gutya. Ubundi ugize gutya uzamura bena, ariko hano hari uburyo ushobora kugira ukazunguza buri zonyine. So buri zonyine rero waba unanutse waba ubyibushye urazizunguza zikagenda. Buri zonyine nta birenze. Tuvuga urugero igihe biriya nari kwereka bya shaking no, ariko no gukoresha buri yo zonyine. Izi ni buri ntabwo ari bimwe bya gutya. Amabuno urayoroshye ukagira nkaho nta kintu afasheho, ne ukazunguza uko ushaka. So hanyuma iyo bamaze kumenyana ko gukubita gutya, shaka noneho bazajya ukubita noneho ubwo ujyana uko ushatse bitewe na style y'ingoma. Nyuma y'indirimbo ya zuka igenda gake, urabona ko ntabwo ari ibintu bigoye cyane kumenya kubyina, ariko byibuze nk'umukobwa uwo ari we wese agomba kubanza kumenya gukoresha aka gace ka konyine. Iyo wakamenye ni ibintu biba byoroshye. Abakora ndi gukenyera wese nanjye ndasekeje, ariko ngira ngo wabibonye. Ushaka kumenya kubyina agomba kubanza kumenya gukoresha mwaha ku buryo ubyina stress ushaka. Iyo umaze kumenya gukubita ikibuno wagikubita birahagije. Ako kari agasomo k'uyu munsi ko kwigisha ko wazunguza ikibuno ku mukobwa. Isomo rya mbere ryagufasha kumenya kuzunguza ikibuno, kandi ikindi iyo amaze kumenya bene aka kantu ko kuzunguza gutya, igeze ku mvura noneho urayinyongera ukagira ntabwo ari wowe. So kora subscribe, kora share. Ubutaha zabigisha n'uburyo babyina, ujye ushaka kuzunguza ikibuno uryamye cyangwa se upfukamye. Ikindi tubibutsa ko tubafitiye imiti itandukanye y'ubwoko bwose. Indwara ufitiye ari yose duhamagare, kireka nyine imwe idashobora gukira. So turabakunda cyane. So tubibutsa ko tubafitiye imiti, kandi imiti y'ingeri zose. Ndahera ku bagabo, babagabo bagira intege nke mu gutera akabariro, ugasanga imboro irahagaze ariko ntihagaze, ugasanga ntiwarongora umugore wawe n'iminota 30. Ikindi hakaba n'igihe noneho uraho utagishyukwa, tugufitiye imiti rero yagufasha ukongera ukamera neza. Ikindi ku bagore tubafitiye namwe imiti yongera ubushake, kuko hari abantu usanga batakigira ubushake bitewe n'imyaka. Tubafitiye imiti yongera amavangingo n'ububobere mu gitsina. Ikindi kandi ku bagore tubafitiye imiti y'ama infection. Nimba ujye wicara ukumvura nuka nabi mu gitsina, cyangwa ukishimagura, cyangwa se ukumva nyine uri kubabara ubutonekara mu gihe cyo gukora imibonano, tugufitiye umuti woza mu bintu
woza nyine mu gitsina ukamera neza. Ikindi tubafitiye imiti ya amibe kandi wa muti uhita ugukiza, ntabyo kuvuga ngo uzosubira kwa muganga. Tubafitiye imiti ijyana uruhara, nimba warazanye uruhara utaragize imyaka 46, tugufitiye imiti wasigaho ukongera ukazana umusatsi, gusa ntago ari mwinshi cyane ariko urongera ukazana umusatsi. Kandi kundi tubafitiye imiti amasabune meza bakaraba, bya bintu by'ibiheri mu maso, ibibyimba, mbese buri ndwara yose waba ufite iyo ariyo yose tugane. N'abantu bafite ubwandu bwa sida tubafitiye imiti inyunganira so n'abantu babana n'ubwandu bwa sida tubafitiye inyunganiramirire twabaha ikabafasha kandi yongera vitamine, mbese ni imiti rwose yabafasha ubuzima bukomeza bukagenda neza. Muri make buri ndwara yose waba ufite icyo yifuza kumbaza kuri iyo ndwara wambaza, bitewe n'uko ari usanga dufite umuti wayo. Ni myinshi cyane ntabwo yose nabwo ngo nyirangize. Mwibutsa ko igihugu waba urimo icyo ari cyo cyose, waba uri mu Bushinwa, waba uri mu Bufaransa, muri Amerika, ariho hose imiti tuyibagezaho, ni ibintu byoroshye cyane. So ndabakunda cyane, komeza kurikirana ibiganiro byacu. Ikibazo waba ufite icyo ari cyo cyose nyandikira inbox, nimero niyo ngiyo, umbaze nimba ntagufasha kubona igisubizo.